Frank umaze 2 weeks uri kwishura abantu kuri YouTube mu bantu ke it's time yuko nanjye nababwira ukuri kicatumye nkwanga. Uzi neza ubumuga ugira, uzi neza imitumwa, uzi neza yuko wari ugiye no kungwaza trauma. Ubundi bwo sinagwaye trauma, ni gute umuntu yanuka 2 weeks ndi quiet. I'm trying to heal. Noneho ngiye neza nzajye mu kiganiro neza nivugire live. Ariko reka nkubwire, aho kugira ngo nshakane nawe in your hell, reka nzajinge mbisubiremo. Aho kugira ngo nshakane nawe reka njinge. Nimba ari we mugabo gusa, reka njinge. Mubwiza ukuri, uribuka neza n'umunsi wari ugiye kwiyahura mu modoka turi twembi uri kumva amashwi? Yewe sinjye wabonye kuva iruhande. Ni nkaho nanjye nagwaye trauma. So now uri kugerageza kwijijisha uvuga yuko basaza banjye aribo badutandukanyije. Navuye aho ngaho nguhaye ukuri, mubwiye ati Frank, mu by'ukuri ntabwo twabana. I don't feel myself. Frank, naho iby'amafaranga narakubwiye ngo nzayakwishura ngo ushiremo n'inyungu, ariko umenye ko nta mubare w'amafaranga watuma nshira ubuzima bwanjye muri danger. Habe nubwo wari kuba uri president wo muri Amerika. Oh God, sinjye wabonye kuva iruhande, sinjye wabonye nkuva iruhande. Oh,